Tumushimire. Yego. Dusohoze ubutumwa twamwemereye. Ndeba yafasheho Rwose nk'aho bitewe yari yambwira. n'igikorwa yadukoreye. Yego. Mubyeyi wacu muganga, rero dore ya nka twakwemereye ngiyi. Ngiyi rwose yatuvuriye umwana. Dore gusa Yarakize. Cameraman, mfasha urebe Rwose. igitwenge hano. Umva, turamushimiye nk'umubyeyi wacu. Igitwenge Yarakoze. n'ay'amenyo. Dore ngiyi rwose. Tambirindura. Murabizi ko impamvu mu gihe uhumeka umwuka w'abazima ari ukubera Imana. Niba ukunda Imana, avuga uti amena, amena, amina, hafi aho ngaho. So twakiriye iyi timu y'abantu bangana batya kuri kamera ndetse na mikoro zacu, ni umumama ndetse na murumuna we, utibagiwe na Muyomba. Iyi nkuru mwarayibonye, igaragaza ukuntu uyu mwana w'umukobwa muto muri kureba bari bagize gutya baramuhumanya, ajya kuba mu ishyamba yataye iwabo. Mu by'ukuri ngakumva niwe niho agomba kuba. Bitabaza uyu mugabo, byose mwarabonye ukuntu byagenze. Uyu munsi ngo ni umunsi ngo wo gushimira uyu mugabo, agahabwa amashimwe. Twavuze tuti iyi nkuru nayo turayigeza ku bantu. Turabanza tubasuhuze mwese, duhereye ku ufite mikoro. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ubu mumeze mute? Yewe, turi aho, turanezerewe, tumeze neza. Mumeze neza mwese? Yego. Rutebuka, bite se? Sawa sana sana sana. Umutwe wawe ni nk'uwa wa muyobozi wahoze uyobora Burundi, harya umwe witabye Imana, ni Nkurunziza. Ufite umutwe, ni uko wowe uri inzobe, ariko ufite umutwe nk'uwa Nkurunziza nyine utabaho umusatsi. Ndi kubeshya se? So reka dusuhuze n'abandi bantu hano. Muraho neza? Muraho. Mikoro ndazibarekera, ndabizi abantu baranyumva, twiganirire. Yego. Amahoro niba hari, ubwo ni ukuganira tukayavuga. Oya, amahoro arahari, yo turi mu byishimo. Mwana, ko ndeba Oya. Yarakize cyangwa turacyari mu bibazo? Oya, turashimira Imana, umwana wacu yarakize rwose. Urabona ko nawe atangiye kwiyumvayumva, kuko arabasha no kujya ku ishuri. Umukecuru yamutumye amazi, arasimbuka akayazana. Ubu nta kibazo? Urabona ko nta kibazo gihari. Hari abantu bajya bavuga ngo iyo ukoresheje ijambo ngo umusazi ngo ni bibi, ariko ubundi mu Kinyarwanda nyine barabihinduye, ni uburwayi bwo mu mutwe. Yego. Uburwayi bwo mu mutwe bwarakize burundu, ubu nta kibazo, ntabwo akirukanka? Oya, bwarakize neza, kuko urabona ko rwose ubwenge bwaragarutse. Nta kibazo? Nta kibazo. Okay, twagiye ku kijyanye rero n'ikiduteranirije hano uyu munsi, ni wowe utubwira. Murakoze. Ikintu kiduteranyirije hano uyu munsi, turashaka gushimira muganga wacu ku byo yadukoreye. Uyu muganga ni umubyeyi, yaratuvuriye umwana. Umva rwose, umwana ameze neza, umwana ari kujya ku ishuri, umwana yarakize. Ubu ikintu nyamukuru kiduteranyije ni ukugira ngo tumushimire rwose, kubera ko yatubereye umubyeyi. Twari twarasenze byaranze, twarirukanse ahantu hose byaranze, ariko ubu umwana wacu ni muzima. Ubu turifuza ko tumushimira mu maso yanyu, mu maso y'abantu bose, kubera ko uyu mubyeyi yadukoreye ikintu gikomeye. Twari twamwemereye inka, ubu uyu munsi turifuza ko tugenda tukageraho amacumbo y'ibirara ari, tukamuhereza inka akagenda ayijyanye. None se ubwo ngewe naryo ubwo Ubwo ni ugutahiraho? Oya, hoya, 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 ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Nawe tugomba kugushimira nk'umuntu wadufashije mu kugira ngo tubone uyu mwana wacu. Rwose twari tubabaye cyane. Ubwo nari mvanze ibintu, tubanze kubyara Rutebuka. Rutebuka, inkuru ayijyanyera cyangwa ni za zindi batanga mu magambo? Ingoni nayizanye n'umushumba singuriya. Ubu muragenda muyijyanye? Cyane. Okay, ubwo ntekereza ko tugiye kuyobora inka tukayijyana kwa Rutebuka nyirizina mu rugo, ariko umushumba yamwizaniye. Yewe, ukera urwo, okay. Ego. Ariko mfite urwuri. Yego. Hari n'abandi benshi bashimiye. Na n'ubu mvuga barabizi, n'abandi bitegura kunshimira. Yego, urwuri rurahari. Nzagira urwurira, Imana izabikora. Mumpe inka we, mumpe inka nanjye. So ubwo rero ngira ngo harakurikiraho kugenda tukajya gukora icyo gikorwa mu buryo bugaragarira amaso y'abantu, pana za nka batanga mu bukwe, nkwemereye inka nyamara ntayo. Aya, mu rwuri rwacu inka zirahari. Zirahari rwose, twebwe ntabwo tujya tuvuga ijambo tutazasubiraho. Hari ikindi kintu cyo kuvuga kuri Rutebuka cyangwa undi kugira ngo dukurikizeho icyo gikorwa? Bonge ijambo ndarivuga mbageze. Urarivuga uhageze? Yego. Uyibonye. Nawe ndashaka kubivuga mbona bayiguhaye, bavuga bati ngiyi. Okay. So murakoze cyane abo twari kumwe. Rero tugiye gufatiraho tujya ahari urwuri cyangwa se aho bororera inka bano bantu, iyi miryango gisina nahaza, ubwo bahatugeze bayitange live. Abantu mujya mutanga inka mu magambo muhite munabyigiraho. Wemerera nk'umuntu iyo uzi kwihari cyangwa uzabona agafaranga wenda kayisimbura. So dusubire mu kanya gato cyane twageze aho bigiye kubera. Yes, nyuma rero yo kubabwira ko mu kanya gato turi bube tugeze aho zororerwa nyirizina, murabona ko turi kumwe na ya famille, ngaba tuvuga tuti nibatubwire ibyo ari byo ubundi. Ijambo kuri madamu, ariko madamu harya ubwo ni wowe, ariko niwe mukuru da, niwe mukuru w'uyu. Murakoze. Tugeze mu rwuri rw'inka. Twari tuje kureba muganga rero ngo tumushimire, dusohoze ubutumwa twamwemereye. Ndeba yayifasheho Rwose nkaho bitewe yambwira. n'igikorwa yadukoreye. Mubyeyi wacu muganga rero, dore ya nka twakwemereye ngiyi. Ngiyi rwose yatuvuriye umwana, yarakize. Cameraman, mfasha urebe igitwenge hano. Umva, turamushimiye nk'umubyeyi wacu. Igitwenge Yarakoze. n'ayamenyo. Dore ngiyi rwose. Tambirindura. Humura. Igitwenge n'ayamenyo, reka nigireyo. Sibyo, ubundi turebe ibyishimo. Uretse ariko ko ushobora gushiduka gukubiza icyo bita umugeri. Igitwenge n'ayamenyo ya wa mugabo avuga ati ntabwo ari bya bindi by'amagambo. Rute bugira icyo uvuga vuba vuba. Ndamanza kumuhobera. Yego. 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 Fasha abantu benshi cyane ku isi no mu Rwanda. Mugaragaza agasura ariko neza ku buryo. Amerika hose, mu bihugu byose ku isi. Fasha abantu benshi. Narabibonye. Ndabashimiye ko mubaye muri bamwe bazirikana igihe tuba twataye, imbaraga tuba twashizeho, ndetse n'ubundi bumenyi bwose tuba twashizeho. Ndabashimiye. Natwe turishimye cyane, Imana iguha umugisha. Yego. Muyomba hano. Muyomba, Icyo mbasezeranije n'ikindi kibazo cyose mwagira, nanjye mbari inyuma, kuko ndi umuntu w'umugabo kandi nanjye njya ngunda guhagarara ku ijambo. Muyomba rero, ubundi mu buzima busanzwe dusanzwe tuzi ko tuvuge nka kwa kundi mu kirori umuntu ati nguhaye inka, nguhaye inka, nguhaye inka, akabivuga gutyo bikarangiriraho. Vuga ikijyanye n'itandukaniro kuba mwebwe mwaravuze muti turi mu ishyamba ari nijoro, muti ibi bintu tuzabikora, mukabikora. Oya, twebwe ubundi mu muco w'iwacu ni ukuvuga ngo ijambo umugabo yavuze ngo aho imvura zihure niho zongera zigahurira. Imfura ye. Yego, natwe niko mu muryango w'iwacu duteye. Ubwo ni ukuvuga ngo icyo wiyemeje ugomba no kugisohoza. Ugomba no kugikora. Yego. Aha abantu mwari mudukurikiye, ngira ngo igikorwa niko muri aho. Muraho neza. Umeze ute? Meze Kuva neza. twahura nibwo tuvuganye. Yego. Ubu urumva umeze ute muri wowe? Ndumva nishimye ko nongeye kuba umuntu muzima, biranshimishije cyane. Ubu ntabwo wakubita umuntu umugeri? Oya, ubu ndi muzima, nta kibazo mfite. Ubu nkwizere nkomeze rwose mbe nkwegereye, ntabwo ushobora kujya gutya ukamvumbukana? Oya, byararangiye, ubu nabaye umuntu muzima, nta kibazo mfite, meze neza. Okay, so rero twe twavuze ngo iki gikorwa turagikurikirana cyo kugira ngo rya jambo mukunda kwikoresha muvuga ngo nguhaye inka bikarangirira aho, tubonye uko bigenze. Batugejeje aho ziri, bafatamo imwe, baravuga bati Rutebuka, ibyo wadukoreye akira nawe agashimwa. Hari icyo munshinja? Rutebu, hari icyo urenzaho? Ni ugushima, nshimira Abanyarwanda bose bafite umutima ngo Mwegereze mikoro fresh, eh? Ni ugushima, nshimira Abanyarwanda bose bafite umutima nguyu. Kandi uyu mutima dufite aho tuwukura. Tuwukura ku muyobozi mwiza dufite, ariwe Kizigenza, umubyeyi wacu twubaha, utubera indangarugero muri byose. Yego, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wacu, ndamushima cyane. Ntabwo turi bujyane namwe ko turi no mu misozi. Umwijyana ari he? Niko ye wa muntu wawe uyitwara, uriya musaza ni umva muze uwo musaza naze ayishorere abantu bareba, batagira ngo ahari ni bamuha agakoni di, bamuha agakoni tuyijyane, bataza mu kanya kwisubira bakavuga bati Ntabwo Twisobera. Bwira umuvandimwe aguha agakoni rwose tuyimanukane, bataza kugira ngo ni bataza kujijisha bakayisubiza. Ntabwo mwakwisubira. Ntabwo twakwisubira, twayambuye tubivanye ku mutima. Twebwe umuryango w'iwacu ni ukuvuga ngo ntabwo ari uko duteye. Okay, gahunda rero ubwo ukuntu iteye ni iyo ngiyo. Ni ukuvuga ngo niba bavuga bati nta kwisubira, ntaki, ubwo inka igiye gushaka buryo ki icyurwa, bagiye gushaka buryo ki bayigeza aho umusaza ubakure. Murayishakira imodoka. Oya, imodoka nayo irahari, iyo bayita ingobyi. Irahari. Bihita byitwa ingobyi icyo gihe. So reka dushimire cyane abo twari turi kumwe, turashimiye namwe. Ubwo jye nijye musigaye imideni. Yego, nawe ariko nawe tugomba kugira uko tubigenza nk'umuntu wadufashije mu gikorwa twahuye nacyo.